Wowe? Njyewe rwose. Karibu rwose muri iyi. Arahari se mabuja wawe mwiza? Arahari rwose, mabuja wanjye y'igisupusupu arahari. Reka mufungure. Soba nshaka haguruka. Njyewe? Ugiye kubyina. Nawe urabyina. Ntari twagenda turaririmba, tugiye kubyina, kuririmba kinyarwanda. Urabyina kinyarwanda, njye n'ibigezweho. Uraririmba iyihe? Nyine ni indirimbo y'inyarwanda wowe. Njye mbyine y'ibigezweho. Urabyina kinyarwanda, njye ndabyina ibigezweho. Twagiye. Abakobwa b'iwacu, nyina nyine, abakobwa b'iwacu ni beza cyane, nibaseka udatinya maze shere. Okay. Ni byiza, meze neza. Yes. Ni byiza, karibu. Meze neza. Biracamo. Sawa. Ni karibu kabisa, nubwo udutunga ariko ni karibu. Oya, nibyo byiza. Kuko ngo rero byari nshaka kureba ko umukobwa mwiza umuntu yabona akibyibuka. Akibyibuka? Mutunguye. Nibyo cyane, nyamukuru aha cyane. Abona se uranyobeye? Wasaga mu muhanda ntabwo uri kubona, cyangwa se nkaza nagutegurira ugasanga witeguye. Nshaka kureba uburyo mu rugo hameze kugira ngo nzamenye uko nyaza hameze. Umuntu wakoze ibintu ni kadubiri. Cyangwa uramurenganya. Ni kadubiri. Namubujije. Cari, reba yanze kutubwira, chéri ari adutunguye. Kambaze kadubiri, wasanga ariwe wabikora. Amakuru? Cyane. Owe. Umeze neza? Ndabibona. Nanjye nambaye uko mbishaka kugira ngo mpande. Uzi ukuntu wambaye neza? Apana. Iyi myenda irakubera, haguruka. Eh. Cari, uzi ukuntu umeze neza? Nzagera ku byo yavuze, nzagera n'aho yambwiye, kuko Imana atari umuntu yibeshye. Ntiyabivuze. Wiriwe gute se bote? Umunaniro mwinshi pe. Ko mwatinze? Noneho kadubiri cye yashyigize amazi. Kadubiri se yagiye kataje? Mbona hari igihe nzamwirukana. Kadubiri! Ariko nabwo sinabikora da, uramukunda ndabizi. Kadubiri uzamurekere ahangaha, ntacyo agutwaye. Kadubiri! Eh, mabuja. Ngwino hano. Ariko Liza. Karame. Nari mbitabye mabuja. Kirari unywa icyayi. Kuba wateguye ukagenda ni ukubera iki? Turasangira sha. Cara hariya. Liza, maze iminsi ndeba nkabona noneho gutya tubaye tumeze neza. Usibye njye wabikomezaga, ariko nawe ubundi nta kibazo twari dufite. Imana ishimwe kandi cyari ntabwo nanjye nakora ibintu bikubabaza. Gutya turi famille imeze neza, ntacyo abana badutwaye. Ahubwo hari akandi kantu nashaka kugusaba. Nashakaga ba bakobwa b'inshuti zanjye, ahantu baba barabirukanye, mbese ntabwo bimeze neza. Nifuzaga ko nabo bazaza tukabanamo hano, tukabacumbikira nubwo twabaha icyumba kimwe. Wumve kandi nabwo uratangiye. Ubundi buri gihe iyo nshatse kuko ibintu bimera neza, ntureba ko ari wowe ubyishe noneho? None se mabuja, mba numvise neza, nimba hagiye kuza abandi ba mabuja, nanjye muzanyongeza umushahara? Kadubiri nawe ari mu bibazo bye bidashinga. Nase mabuja, urabona nafuraga inkweto zanjye n'iza bosi n'iza ba Ivan. Nase nzajya mfura n'izindi zitari iza ba mabuja, naho nzajya mbita mabuja se? Uzabihorere bajye babyikorera. Kandi buriya tuzajya turya bikeya kubera ko nabo bazajya barya ku biryo byacu. Ni ukuvuga ngo nimba ubizeye. Ni wowe ubihaha se? Uri kumva Riva? Nimba ubizeye bareke baze, gusa nibakora amakosa uzamenye yuko aribo baba bazanye. Ntureba ko umbwiye ibintu byiza noneho? Ni ukuri, ahubwo ndaza kubahamagara. Kandi urakoze, urabazi ni inshuti zanjye. Ni Ndabazi. abana beza, nta kibazo. Tugiye kujya gusenga n'abana. Ndaza kuza kubavugisha nituva gusenga. Mugende mujye gusenga, nanjye musengere. Ariko nawe ujye uza tujyane gusenga. Ntarebe nzaza ariko Cyumweru? Apana none. Mugende nzabyigaho. Ku cyumweru? Cyangwa Sawa, nta kibazo. nko ku cyumweru cy'andi mezi 3 ari imbere. Okay. Cyane inkweto. Tugende gusenga. Kadubiri se ari mu nzu? Wajya ugira umuco wo Mabuja yarisigaje rwose. Shaka ko mwatinze. Umva, twahuye na wa mutipe Mandela wicanaga na Cecile, uramwibuka? Yego, ndamwibuka. Sha, ameze neza, ameze neza bya hatari. Twahuye nyine twamusoje, yatubwiye ngo tunagusuhuze. Sha, nanjye ndamwikirije nyine. Mwari musanzwe ngiye kujya kwa Alice, nari mbategereje ngo muve ku gakapu. Ugiye gukora iki? Wagiye ubura kabuze. Kuki barangaje inzu se? Kadubiri bari hafi. Kadubiri! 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 Karame mabuja. Ntabwo urahisha ko abana bashonje. Ngiye gusoza. Kadubi. Karame. Ariko se noneho ibintu wakoze ni ibiki? Ninde ahubwiye kuza gutekera aha ngaha? Se mabu, wowe ndamutse ntekeye mu gikoni n'ukuntu nzi guteka, ni gute abaturanyi bose bahumurirwa ibiryo mba natetse? Reba ahantu Mabuja, utekeye ukuntu hasa. Ibi ntacyo bitwaye mabuja, buriya mikorobe zose Oya, zari buretse, mu buretse, gihe buretse, buretse, buretse. Gaze yabaye iki? Gaze mabuja, ngiye rwose iwacu mu cyaro ntabwo tujya dutekera kuriya by'amagaze bijya bitwika Iwanyu n'amazi. se uherutseyo ryari? Uherutseyo ryari Oya iwanyu? mabuja, buriya uri kubona uno muriro mabuja, urita bishya neza binihuta. Waje gutekera hafi y'ibiraro Se buriya mabuja, by'amatungo. ntuye byagushimisha Reba koko. ariya matungo, biriya biraro biri hariya. Buriya nayo aba akeneye kumva impumuro erega mabuja, we ntabwo uyibona. Mu ntizi mwese ko turi abakene, ahubwo ntiza ngende njye kumureba. Ariko se ugiye kwa Liza tutari dufitanye gahunda? Oya, tugiye kuganira ibyacu, ariko namwe niba mwari mufite ibyo mugomba kuganira muzabiganira ubutaha. Twari gahunda tugiye gupanga. Sawa nyine, genda, nta bibi, umudusuhurizo umushuti wacu. Sawa, ndagaruka nihuse. Mubwire ko mukumbuye. Yego nyine, mube mwihanganye, ntabwo ndi butinde nk'uko mwatinze, sibyo? Reka twari tuvuye kure. Sawa baby. Ingurube nta nubwo zigeze zirya kuva mu gitondo. Mana yanjye. Mabuja, zahaza impumuro. Zirashonje kandi ibyo kurya birahari, ni iki kintu kiba cyabuze? Kadubiri! Kadubiri! Ngwino hano. Kadubiri! Yego mabuja. Uzi ko aya amafaranga umuntu aba yashoye? Ariko mabu, buriya impamvu Ase nanjye uzanye Mabuja, buriya ingurube niziramuka zumvise uno muhumuro. Ariko Kadubi, sohoka. Sohoka, agira ku bwenge buke aha ngaha. Nta soni. Ari ko Dani yagiye kwa Liza, agiye kumuha amafaranga. Aya mafaranga se yakuye ejo bundi aherutse kuduha amafaranga 100,000 angahe, niho yongeye akaduha andi mafaranga. Reka iwabo wa Liza ni abakire. Nakunda amafaranga buri munsi, buri munsi, buri munsi amafaranga. Umva, Umva ngiye mukobwa we. kumusangayo ataza kuyamuha akayahisha ntaduhe. Ndasigara hanjye nyine. Tugende nyine, shyiramo mana, tugende, shyiramo. Sha uranshutse, sinzi sinari mfite gahunda yo kongera kugenda, urabizi ndananiwe. Urantegera? Nta kibazo, tugende. Tugende. Higaramo Niba uri amafaranga. buntegere turagenda. Tugenda, faranga iwabo Liza bagira sha ntiyabura kuyamuha. Tugiye tutarwiyambitse ariko noneho. None se nari nibagiwe kukubaza amakuru ya Gomis, yarakize? Gomis ari koroherwa. Ari koroherwa? Mabuja. Mumbabarire. Mabuja, umuceri mutoroshye mutekera. Ariko Katumbi, nzahora nkubwira ngeze ryari? Ubwo ni ukuwutekera gukora ko tuwutoye wahita ugabanuka. Genda uwutore unawoze neza. Mabuja, batuma mukeya. Umva, wijya unesha umutwe. Ariko n'umukozi wayo nawe rwose arasekeje. Reka nkubwire Kadubiri, mbese ahora ari mushya buri munsi. Ariko nyine gusa arashimishije ntabwo agira irungu. Atuma tutagira ihuga. Nari ndimo kubaza umurwayi, yarakize? Ntabwo arakira neza, gusa nyine birimo biraza. Sha mwihangane, ntabwo nabonye ko mbasura kubera utuntu twinshi nari ndimo, ariko mukumbabarire, ntabwo mbanga, ndabakunda. Ibyo wakoze biba bihagije ni ukuri pe, mwene duhaye ntashima. Ahubwo mbwira, Wa mukuru mwe mwazanye hano? Yeah. Ahubwo reka mubwire, namwubahiye wowe, yari kuza nyikoreshwaho, mbese naramuretse kubera wowe. Kugeza nawe. Ariko nazongera kugaruka hano. Ndetse ni mubi. Agiye harambwiye ngo chéri wawe, ngo chéri wanjye ni umukene, ngo yaramubonye ku ifoto, ngo na chéri wanjye ngo nta nkunda pe. Wahakiri. Ariko chéri wanjye, sha chéri wanjye ngenda mukunda cyane cyane. Niba ariwo nabonye ari we ukunda simbizi, ariko hari ahantu nabonye nyine yagaruka. Ariko nawe mu mafoto yose muba muzi ko ari aba chéri banjye. Chéri wanjye uzuramuyoboye, chéri wanjye ndamukunda, uriya mupira yari kuza nkangisha amafaranga ngo miliyoni 10 z'amadolari, aha ntabwo mbikunda. Sha bizaza nyine gahoro. Uzamwihorere. Bizaza. Azabona abandi bakobwa. Sha ni ukuri njyewe uriya mutipe wowe uvuga ngo ni chéri wanjye nabonye atari mwiza, ushobora kuba umutipe. Ntabwo ngiye, ntamukunda. Cyure. Karibu. Makuru, karibu iwacu. Wowe kandi se? Amakuru yanyu? Sha ni meza ni ukuri. Ko mbona se wagira ngo ntabwo muba muri kumwe, muri kurebana n'abantu batarazi. Sha ndumiwe gusa ni birebire, reka mbyihorere, sinabigira gute. Ndi kubona mwese mutunguwe. Twaba turi kugusura nyine hasi se mu rugo. Ni mu rugo, ni karibu. Mumeze neza? Tumeze neza. Gomesi yarakize? Reka narakize, ariko n'ubundi ndi kumva kirimo. Pole pole pole, bizagenda biza. Imiti wayifashe neza? Imiti narayifashe, ahubwo ikibazo ni ukubura icyo ndya nyine, nicyo kibazo mfite. Ariko hagati aho Gomez ikiri kuvuga gutyo, cya gitekerezo twari twabagejejeho mwagifashe gute? Mwafashe uwo mwanzuro cyo kuza kuba hano nyine icyo mvuga? Yo sha, ni byiza, ariko ndabanza mbaze musaza wanjye. Ngiye kuri njye nta kibazo, ni na byiza cyane, muri inshuti zanjye ntabwo nabona mwandagara, ni byiza, ariko ndabanza nganirize musaza wanjye. Ahubwo nabarangaranye, reka mbazane ikintu cyo Umusaza warabyemera? Ndamubaza, ariko ntabwo yabyanga, muri inshuti. Reka mbazanire icyo kunywa. Yego. Kuko ari si umwana ubwo murafite gahunda yo kuza kubaza Liza umwanzuro nkuriya kuko mutanambajije. Tukugisha inama se abantu bakuru bangana natwe? Ese basi muzagenda munsize? Ntabwo se Gutwaye iki? tumukuye. Bigutwaye iki kuza hano uhari nawe kujya tuvugira icyarimwe? Cyakoze ndumiwe. Cyangwa uri gutekereza ko hari amafaranga ari buguhe tuzi kuyagabana? Kabiri. Ako kantu. Ntarebe, turasangira none uyu munsi. Sha ntacyo bitwaye, ubwo nyine ni uko ngomba kubafata, ariko ngomba no kubamenyera. Sawa rero, ihangane, ceceka ikibazo cyawe. Be twaryohera twabaye iki? Waraduherekeje none wabaye birangiye turaye hano. Hari ikibazo se muraye harega n'iwacu? Oya, kurara ntabwo birimo biga. Ahubwo Pazo, mwana, burije ushaka umutangwa, sibyo? Shari muri, sibyo? Nonaha? Yego, none arega twari dufite ubundi kubarekeza gusa, sinzi uburyo birangiye mutubotesheje. Ntasikadiro nyine. Uzagaruka ryari? Oh, turahorana nta iyo tutagaruka tuba tubafite gusa. Iradiyo mani, iradiyo muyikomeze mani, bara nta kundi twabaho, ari amafaranga y'ibahuriza, ni bari abapeti bafite amafaranga, nta kundi twabona, babaye ku mafaranga tujye twiryohera mani, yiba. Tuzakubwira uburyo uzajya uyabonaho ubidufashijemo, kandi nawe ndabizoreye niga. Ntiwumva? Ahubwo mugire vuba izo tuziryeho mwana. Cyane. Aho ugomba kubikora fresh. Cyane. Ase mani, ko mbona baba bwije, uriya mubebi mubana bagiye? Yagiye gusenga. Akaba abagize abarakora, abagize uburokore bya tari fo, kandi bambona uburokore bwa Birabikwiye nabyo birakwiye kujya gusenga, adusengere. Ariko nibyo, ajya dusengera, deal zacu zikomeze zicemo. Yego bebe, I love you, I love you too much. Tafu. No. Urabona igihe cyagiye tu. Ewa chéri, mwari mugiherekeze. Kubera Imana turacyariho, kubera Imana turacyahumeka, kubera Imana turacyariho. Akuwe ku cyuba utashye bwije? Nari mvuye gusenga, baby. Aho se ubundi kuki winjira udakomanze aha ni iwawe? Ntukabwire umwana, ntukajye ubwira undi mwana Genda. nabi. Yajya akomanga. Si mu rwose. Sha baby, ntabwo nari nzi ko mufite abashyitsi, ahubwo se Bite rata? Bro. Amasengesho Amasengesho yayo. yagenze neza. Wansengeye se? Makosa. Se amasengesho agera ku Mana ra? Cyane. Umukobwa mwiza. Nta kibazo, mube muganira, njyewe kuko nigiriye hamwe. Arata, mbere yo kugenda twabasuye, ariko twasanze mudahari, ariko batwakiriye, ahubwo musanze dutashye. Sha wasanga ari ahubwo ari njye ubikiye gahunda. Oya. Gusa mwakoze kudusura. Sawa, tuzagaruka namwe mwari. Tuzagaruka naho hari nta rimwe. Yego, murakoze. Ariko uwo muco ntabwo ari uwo mu masengesho. Sha mumbabarire, ntabwo nari nzi ko mufite abashyitsi. Ngaho genda. Gahita mu guta bonje muri bose uburyo utakomanze. Yesu we Mana, nawe ibyo mbonye ni ibiki koko? Mbega inshuti mfite! Ubwo se ndahamagara Riza koko? Yesu we Mana we, Riza nimuhamagara ntabwo azaba akiducumbikiye, kandi yari yatwemereye icumbi. Ndabigenza nte? Dore saa 4 zirageze, se ndarara?